rero yize amashuri ye abanza itare amaze kurangiza akomeje muri seminari ntoya kabgayi muri icyo gihe byari bigoranye kubona amashuri akomeye atari akiri zagaturika ariko rwose ntiyabashije kurangiza muri iyi seminari ahubwo yakomeje amasomo ye mu ishuri ryitiriwe umutegatifu paul ryariwekavu muri congo mbere y'icyo gihe uri muri repubulika iharanira demokarasi ya congo muri iri shuri havanye impamyabushobozi mu bijyanye n'amategeko mu mwaka w'igihumbi kimwe na cyenda mirongo itandatu na kabiri matayungirompatsi yatangiye gukora nka mu bushinjacyaha bukuru bwa repubulika i kigali akiri mu iseminarie ntoya i kabgayi matayungirompatsi yibonaga cyane mu bijyanye no kuririmba ndetse no gucuranga yarabikundaga cyane uretse ko byari n'impano ye rwose yari yaranabishoboye muri aya mashuri yombi yaba i kabgayi ndetse bukavu yize yahuriye na benshi ariko hari umwe umwingira ngo ntimuzekwibagirwa ari we juvenal habyarimana amurushaga hafi imyaka ibiri kuko yari yaravutse tariki ya munani z'ukwezi kwa gatatu mu mwaka w'1937 wavukira irambura muri ya perevegituryagisenye abo basore bombi bari bakiri bato ubwo bari mu mashuri yisumbiye basa naho batari bafite igitekerezo cy'ukuntu mu myaka 40 gukurikiraho bari bagiye gusenya igihugu cyababyeye bakagisigira amateka asharira ya wa jenoside yakorawe batutsi ku buryo isi yari kuzatangarira umuvudu uwo mugambi wateguwemo ndetse ukanashyirwa mu bikorwa mu uruhare n'abo basore ubwo matongiro mpatsi yatangiraga ibirimo bimu by'amategeko icyo gihe juvenal habyarimana nawe yari amaze kurangiza amasomo ya gisirikare mu ishuri rya gisirikare kigali éclair de suz office de kigali ahita anakomeriza mu bijyanye n'umwuga we wa gisirikare aho nawe yazamukaga mu mapeta ubudahagarara icyo gihe rero umwaka mwaka w'igihumbi kimwe na mirongo itandatu na kabiri yari umusirikare watangaga icyizere mu bo bari bari kumwe mu ijoro rya tariki ya kane rishyira itariki ya gatanu z'ukwezi kwa karindwi mu mwaka w'igihumbi kimwe na cyenda mirongo irindwi na gatatu jenali major juvenal habyarimana afashijwe n'abandi basirikare bakuru icumi bari mu itsinda inshuti z’uwa nyakanga, rikamahade disenkejuye yahereretse ubutegetsi bwa perezida kayibanda gregoire maze atangiza ubundi bwiswe repubulika ya kabiri akimara gufata ubutegetsi yasibuka inshuti yakira ngira umhatse matayo maze amugira ambasaderi uhagarare u rwanda ya disabebe muri etiyopiya aho yamaze imyaka itanu akora ku kazi mu mwaka w'igihumbi na cyenda mirongo irindwi n'umunani yorongeye ahabwa izindi nshingano nkizo zo guhagararira u rwanda mu budage mu mwaka w'igihumbi na cyenda mirongo inani na kabiri ngira umatse mato akomeje amasomo yo muri iniverisite ya sitaraziburu mu bufaransa aho yaragiye kuminuza mu by'amategeko muri iyi kaminuza havanye impamya bushobozi ihanitse mu mategeko PhD hari mu mwaka w'igihumbi cyenda mirongo inani gatanu ubwo yagarukaga mu Rwanda hese agirwa umujyana wa Perezida Juvenal Habyarimana mu bijyanye n'imibanire n'amahanga nubwo yari amaze igihe mu mahanga hari ikintu atari yaribagiwe nko kuririmba no gucuranga kuko yakomeje kuba umuririmbyi ukomeye muri korali do Kigali yo muri Kiliziya Gatolika kuri ingingo ngingo yo kuba umuririmbyi muri korali do Kigali ngira umpatse amata yo rwose arihariye kuko mu mateka y'iyi korali isubonetse kuko amatongi rumpatse n'umwe mu bashinze iyi korari ndetse n'imwe mu bantu bayihimbira indirimbo nyinshi kandi zamenyekanye zirimo umushumbushaga we ingajinga be nzasingiza singe zuhoraho ruhanga n'izindi zitandukanye nyuma yaho mu mwaka w'igihumbi wa mirongo mirongo cyenda yeretse ko umujyana wa perezida mu by'imibanire n'amahanga ahita agirwa umuyobozi mukuru w'ikigo cy'ubwishingizi sonarwa kigo yaranzwe no kudakunda abatutsi bakoragamo ubwabyo binagaragarira mu mibare y'abatutsi bahakoraga mu gihe mato yategekaga iki kigo kuko nk'ubwo mu bakozi magana mirongo itatu bakoraga muri sonarwa makumyabiri na barindwi niwe bari gusa rwose yarimwe umwe mu bayobozi w'ibigo bashingira ku ironda bwoko n'ironda kariri by'umwihariko muri politiki ya leta yitwagiringaniza nk'umuntu wiza amategeko nyuma perezida habyara yamukuye muri sonarwa amujyana kuyobora ministeri y'ubutabera aho ubwo yari muri iyi minisiteri y'ubutabera uyu ngira umatse amata nkana inshingano ze zo gutanga ubutabera ku baturage bari bamufitiye icyizere by'umwihariko abantu bakorewe ubwicanyi mu bice bitandukanye by'igihugu ariko by'umwihariko bwicanyi bwakoree abatutsi mu kwezi kwa gatatu mu mwaka mu bugesera bwahitanye abatutsi basaga bibiri ariko igitangaje kikanabbaza n'uburyo nta muntu n'umwe wigeze agezwe imbere y'ubutabera ashinjwa kuba yarisha abatutsi kubasahura ibyabo cyangwa kubasenyera ibi byose byari mu nshingano za minisitiri w'ubutabera ariko kubera ingenga bitekerezo yari yarabaso uye mugabo nta cyo yari kubikoraho kuko ngo abatutsi kandi bataragombaga ka kubaho ndetse ubwyahaye amategeko baporokreri kudakurikirana ibyo bintu ndetse rwose n'abahanyanyije bagatangira iperereza agiye abimura kuri uyu gupfa ko baturutse nticyari ikintu cyo gutaha umwanya rwose ni mu uyu mugabo uvuye kuyobora minisiteri y'ubutabera igihe yashyirwaga aho yari ihuriyemo emelide n'amashyaka ya mdr psd pl ndetse n'andi atandukanye ataravugaga rumwe na emelide noneho uwo mujyanama mukuru w'ishyaka ryari ku butegetsi rya emelide mu kwezi kwa karindwi mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo icyenda na gatatu uyu mugabo ngero umutse amatoya atorewe kuba perezida wa emelide asimbuye habyarimana juvenal mwanya wari wari anashinzira ishyaka mu mwaka w'igihumbi cyenda mirongo irindwi na gatanu matongi rumpatse amaze kugirwa perezida wa emeliide yahindutse umugabo w'ububasha bwihariye nk'umuntu wari ukuriye ishyaka ryari ku butegetsi aho mu byo yakoze akigera ku mwanya wo kuyobora emeliide ni ugukora ibishoboka byose agatampamira ndetse akanarwanya ishyirwa mu bikorwa by'amasezerano yarusha ku kiguzi cyose byari kumusaba ndetse ashyira ku gitutu perezida habyarimana cyo kutayasinya ariko nahasinyongira rumpatse Matayo na habyarimana bafatanyije mu guhimba imigambi yo gu muri gahunda gushyiraho hutupa pa mu mashyaka ataravugaga rumwe na Emile Nide uyu ngiro mpatse mataho hesa hinduka perezida ukirenga w'intera akimara kugirwa perezida Emile Nide akora ibishoboka byose ashakira interahamwe intwaro zirimo imbunda zigezweho za Karachnikov amasasu grenade n'ibindi bitandukanye kandi yakomeje politiki zose zo gutoza intera hamwe huko zari zaratangijwe na perezida Habyarimana kandi umurongo wa Habyarimana wo gutegura genocide no kwigirageza ara ukomeje byinshi kubikorwa byangira umpatse mato mu gutegurwa kwa genocide byagarutswe aho byihariye nituratse inze uyu wiswe jean piyeri waje guha amakuru leta na jenali romero daliri umunyekanada w'ibaraga ingabo za minywari zari mu rwanda mu buhamya uyu jean piyeri yahaye daliri byose byagaragazaga ko imirinda yari irimo itegura jenoside ndetse by'umwihariko mu guha ibikenewe byose ntiheranwe zari ku kigero cyo kwica abatutsi benshi mu kanya gato kuva mu kwezi kwa mbere kugeza mu kwezi kwa kane mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo icyenda na kane ngira umpatse matoya koza ubushoboka byose mu gushyira buri kintu ku mwanya wacyo, kugira ngo jenoside izakorwe mu buryo bishakagamo mu kwezi kwa kane mu mwaka w'igihumbi na cnda na mirongo icyenda na kane perezida habyarimana ubwo amaze kuva ku izima noneho agiye gushyira amasezerano yarusha mu bikorwa ngira umpatse matoya yoboye igice cy'abanyapolitiki bo muri emerenide bagaragariza perezida habyarimana ko batari bamushyigikiye muri icyo cyerekezo ibi bitekerezo bya ngira umpatse yarabihuje na koronelite yuneste bagosora buri uyoboye igice cy'abasirikari nawe atari bashyigikiye igitekerezo cyo gushyira mu bikorwa amasezerano yarusha ndetse aya matsinda yombi yiyongere habande bare mu kazo bare na gatakanzi g'ahabyarimana umugore wa president habyara imana ndetse na musaza wo zigira nyirazo prote niyo bafashe umwanzuro kuri sindege president habyara imana mu rwego rwo kuzimya burundu umugambi wo gushyira mu ikorwa amasezerano y'amahoro ya Arusha iki gitero kimaze kugwe ku ndege ya president habyarimana imana kikana muhitana ngira mato hesa kuranya barwana bose ba MLD yuburaga barimo ni hamwe ubwo bose biroha muri genocide maze batsemba batutsi koko karahava uyu ngira umpatse matayi no ku rwego rwo hejuru rwo gukora genocide ndetse kandi yakomeje kuyobora genocide kugeza ubwo ingabo za RP inkotanye zatsindaga intambara yo kubohora igihe guzikana hagarika genocide izi nkotanye zakoze bingi iyo hambaye no mwishusho y'intwari n'abatabazi ntagiriranywa mu kwezi kwa karindwi mu mwaka wa 1994 nawe kimwe nabandi ba genocide iri nkawe ngira umpatse ahongera mu gihugu cy'amari aha muri mani ngira umpatse matayi hakomereje ibikorwa byo gupfobya no guhakana genocide yaragize mu ruhare mu gukora ndetse kandi hari hayoboreye ishami rya eride eri ryo muri iki gihugu cya Mali eride eri ni ishyaka ryashingiwe mu nkambi ya mugunga muri congo mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo icyenda na gatanu rishingwa mu nyungu zaba jenosideri zarimo gupfobya no guhakana jenoside ndetse no guharanira ko abo ba jenoside batagezwa imbere y'ubutabera ariko nyuma y'aho urukiko mpuzamahanga mpana bya rwashyiraho u rwanda rutangiye gushakishiriza abayagezemo uruhare uyu nawe yaracecetse aho ugatangira kwihishahisha ariko ntibyamuhira kuko byarangiye afashwe tariki ya cumi mu mwaka w'igihumbi cya mirongo cyenda n'umunani ahita yoherezwa uyu yarusha ku rukiko mpuzamahanga mpanabyeyi rwashyiraho u rwanda iCT istr aho nyine yagombaga kuburanishirizwa uwa kabiri tugakoni eduwarikaremera w'abisi perezida wa emeliyeni de ubwo akaba ari nawe wari wungirije matangire umpatsi uyu karemera eduwarikaremera yavutse tariki ya mbere z'ukwezi kwa cyenda mu mwaka w'igihumbi cya mirongo cyenda mirongo itanu na rimwe avukira mu cyazo ari komini yindi mwendo mu cyazo ariko tariki Kibuye uyu mugabo w'umunyapolitike mu kwezi kwa cyenda na karindwi yagizwe minisitiri wari ushinzwe imikoranire y'inzego za leta nyuma mu mwaka w'igihumbi kimwe na mirongo icyenda na gatatu yabaye visi perezida wa emerenide ni mu gihe nyine habagaho impinduka muri iryo shyaka ubwo perezida habyarimana avuga ku bibazo bwaryo agasimburwa na ngira umpatse matayo nyuma y'urupfu rwa perezida habyarimana karemera eduard yagizwe minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu n'amajyambere ya komini mu kwezi kwa gatanu mu mwaka w'igihumbi kimwe cyenda mirongo icyenda na kane ariko na mbere y'uko agirwa minisitiri n'undi yagize uruhare rukomeye muri jenoside yakorewe

ubu gatatu nk'ubu twagarutseho uyu munsi n'inzirorero yuzeforo umunyamabanga mukuru w'ishyaka rya emelinede nawe wihariye mu itegurwa n'ishyirwa mu bikorwa rya jenoside yakorewe abatutsi uyu nzirorero yavutse mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo itanu avukira mu kibazo ariko minni mukingo muri perezida ruhengeri nawe kimwe n'abandi bake bo mu bihe byabashije kujya mu ishuri maze kuva imyaka makumyabiri n'itanu y'amavuko ubwo ni mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo irindwi na gatanu nibwo yabonye cya cya kabiri muri nkuru y’u Rwanda mu bijyanye n'ubwubatsi cyangwa se sivo engineering nk'umuntu wari urangije ishuri kandi ubutegetsi bwarigaruriwe n'abahutu babakiga nziro 6 yu norea agirwa umuyobozi mukuru w'ishami ryo kubaka imihanda muri minisiteri remezo uyu mwanya nzirorera yari ashyizwemo wari umwe mu yabonaga ingengo y'imari nini cyane ndetse naza kontra zakatarboneka zatumaga bo umuntu muri bake cyane mu gihugu bakoraga ku mafaranga menshi nyuma y'igihe ari kuri uyu mwanya mu mwaka w'igihumbi kimwe cyenda mirongo inani nziyorera yinjiye muri guverinoma ari minisitiri mu biro bya perezida wa repubulika ariko bigeze mu mwaka w'igihumbi cyenda mirongo inani na rimwe yahawe kuyobora minisiteri y'ibikorwa remezo ndetse no kuyagiye ihinduka kenshi inakorerwamo n'ibijyanye n'ingufu ndetse n'amazi uyu mugabo niwe kenshi wajya ayobora imishinga migari yo kubaka ibyo bikorwa remezo kandi kuva mu mwaka w'igihumbi cyenda mirongo inani na rimwe nziyorera yizefuye hanabaye umudepite wa kugeza mu mwaka cyenda emeren nano kuva ku itariki makumyabiri z'ukwezi kwa cumi n'abiri mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo inani na gatatu uyu nzirorero yatorerewe kujya muri komite santarare ya emerenide iyi ikaba isa naho urwa rwego rw'ububasha ntagereranywa mu gihugu cyose ku buryo ari rwo rwafataga ibyemezo byose bikabona kujyanwa muri guverinoma gushyirwa mu bikorwa ariko imirongo migari na politiki byose byacurijwe ahangaha muri iyi komite iki kinyacumi cyose cy'igihumbi magana cyenda mirongo inani cyahinduye izifu nzirorero umugabo ukomeye wari ufite ububasha bwo kugufasha icyo ashaka cyose mu gihugu ku buryo zimwe mu mbaraga nzira rero afite zabarizwaga ku bantu bake cyane mu gihugu uwo muryango wa habyarimana ndetse n'umugore we agata kanzi imana ariko nanone izi zose n'ububasha nzira rero yabikishaga ubucuti bwihariye yari afitanye na bakundaga kwita mensiye zedi kubera umuntu wa hafi w'iyo zigira nyirazo wari musaza wa gata kanzi ka habyarimana byamugeraga umuntu udakorwaho mu gihugu kuko iyo nyine nzira rero muri perefegitura ya ruhengeri iyo yorogaga n'uyu zigira nyirazo porote kubera byinshi yakoreshaga mu bubasha bwe nzirorera byamworoheye kumenyekana cyane kubera benshi bamwegeraga bashaka ko abafasha muri za serivisi nyinshi zitandukanye byihariye yageranye ubushuti n'abasirikare bakuru bavukaga muri perefegitura gisenyi na ruhengeri abenshi nyine bari no mu kazu nzirorera ubwe mu gihe cyose yayubuye minisiteri y'ibikorwa remezo afatanyije n'abandi bantu bo mu kazu yagiye yimura ibikorwa byagombaga cyangwa se byabaga bigenewe kujya mu tundi duce dutandukanye tw'igihugu bikayubywa bikajyanwa mu majyaruguru yuga havukaga benshi muri abo bayobozi ingiro zizwi muri politiki yo kuyobya ibikorwa by'iterambere bikajyanwa mu duce twa gisenyi na ruhengeri bikavanwa mu duce twari dutuyemo abatutsi harimo aho imihanda ya kaburimbo yambuwe harimo umuhanda wa kigali nyamata waganaga i bugesera umuhanda wagegwa mu mujyi wa nyanza uvuye ku muhanda munini wa kigali butari ahitwa kubigega ndetse n'umuhanda wa kigali kibuye nawe uyubakwa ryawo ryahurijwemo kenshi cyane utu duce twose twahurwaga kuba twarabagamo abatutsi ikindi nzira yiyozefi yakoze afatanyije na zigira nyirazo porote bakoresheje imbaraga zabo bari bafite ababurizamo iyubakwa ry'ishuri rya izayi ryagombaga gushyirwa ikaduha muri gikongoro maze ryimurirwa ibusogo muri ruhenger ho bombi bavukaga nuko ryubatswe ryitwa ubusogo kuvana izayi ikaduha nta kindi byakorewe uretse ko kaduha kari agace kari gatuwe n'abatutsi kandi umuntu wisanga cyane kwa perezida habyarimana kuko nkubwo iyo ni wateguye umugambi wo gushakira wa umugabo nyuma kubyarira mu rugo umwana w'umwongereza witwa indi rwerisi mu gitabo cya sitepudi ni blad akazu andi de agitekisi ofu rwanda ni jenoside agenzi de tutsi yasohoye mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi n'icyenda iyanditse ko jean habyarimana indarera yitewe n'umusore w'umututsi ako kanya umuryango habyarimana wacitsemo igikuba ubona umukobwa wabo agiye kubyarana n'umututsi rero bigizwe n'uruhare na nyina umubyiye aragata akanziga habyarimana jean habyarimana yohereje umufaransa kubyarira uyu mwana ari mu Bufaransa nibwo joseph nzirorero yazanye igitekerezo cyo gushakira Habyarimana umugabo nuko nguko witwa rufonse ntirivamunda waje kuba umugabo we yaje kuko uyu ntirivamunda umuhuta uba wavugaga mu ruhengeri akaba ari umuhungu wa gaspari munyampeta umugabo w'umucuruzi n'umuherewe wakomokaga mu ruhengeri uyu rero rwose yaranyuze amarangamutima ya gata kanziga kuba yamubera umukwe mu bukwe bw'aho wumvise joseph nzurera niwe wari iruhande rwa rufonse ntirivamunda kuko nyine icyo gihe yabaye ipare we ibi rero kandi biri mu byaha icyubahiro n'ikuzo ridasanzwe uyu muryango habyarimana n'akazu muri rusange maze joseph nzurera aba joseph nzur

PSD PR nanda nziro ya yakomeje ku umuntu wihariye mu bijyanye no kugira imbaraga mu gihugu ko kubwe inteko rusangi cyaka rya MND yateranye ku matariki ya 3 ni yakani mu kwezi kwa 7 mu mwaka wa 1993 yitorewe kuba umunyamabanga mukuru wa MND aho yarasimbuye kuri uwo mwanya ngira matayo wenyine wari umaze gutorerwa ko perezida wa MND asimbuye perezida habyari nkuko twabigarutseho Nziro Yosef amaze kubunya mabanga mukuru wa Emirini yagumye kuba umuntu wa hafi wa Perezida Habyarimana bitandukanye na Ngirumpatse Matayo wagiga suzugura shebuja ndetse kandi nzira ya yakomeje ko umuntu ukomeye wagenzuraga buri gikorwa ku kindi muri MRND ibi byamuha ubushobozi bwo gukoresha ubushobozi bwe mu gutegura no gushyira mu gikorwa genocide kuri abo ariko rano none nubwo nziro yarebaye igihe kirekire mu bantu bashyigikiye Perezida Habyarimana muri politiki ze zigihe kirekire ariko ingenga bitekerezo ya ntiyigeze mwemerera gushyigikira Perezida Habyarimana mu gushyira mu gikorwa amasezerano ya Arusha ndetse bwe itariki ya kabiri z'ukwezi kwa kane mu mwaka w'1994 yabwiye perezida habyarimana imbere ya jacques roger bubu ko batazemerera perezida habyarimana ko igikorwa yari amaze kwiyemeza cyo kwemera ko ibyashyizwe mu masezerano yarusha byubahirizwa iri jambo ryanzirarira kuri benshi ni n'ikimenyetso ntakuka cy'uko nta kabuza perezida habyarimana yishwe n'abahutubahiza ngo nibatifuzaga aya masezerano ndetse kandi bashakaga gukora jenoside nyuma y'urupfu rwa perezida habyarimana yunzirora joseph ari kumwe na ngira umpatse matayo ndetse na eduward karimir bafatanyije na colinette yunisite bagosora ndetse kandi na guverinoma y' abayobo abandi basigaye bose mu mugambi wa jenoside yo gutsemba abatutsi gusa iyo nzi rero kubona guverinoma y'abatabazi iyo asewebonamo amahirwe yo kuba perezida wa repubulika nk'inzozi ze z'ibihe byose niyo mpamvu tariki ya kane z'ukwezi kwa karindwi mu mwaka w'igihumbi kimwe na mirongo icyenda na kane aho guverinoma y'abatabazi yarahungeye ku gisenyi uyu nzi rero yakoze ibishoboka byose aba perezida w'inteko ishinga amategeko ariko ntibyamushobokeye kweguza guverinoma y'inzozi wa kiyonga perezida kuko inkotanyi za arapi barahunga maze iyi nteko iyo uyoboye na nzirorero yajya gukorera mu buhungiro mu nkambi zari muri repubulika iharanira demokarasi ya kongo gusa nyuma nzirorero yaje guhungira muri bere mu gihe urukiko mpuzamahanga nkorabya rwashyiraho u rwanda rwari rutangiye gushakisha abagize uruhare muri jenoside yakorewe abatutsi gusa n'ubundi muri iki gihugu cya bene na ho josephe nzirorero yafatiwe tariki ya gatanu z'ukwezi kwa gatandatu mu mwaka w'igihumbi kimwe na mirongo cyenda n'umunani nawe jyanwe irusha gucirirwa y'urubanza Aba bose rero bagejejwe irusha muri Tanzania nk’uko bafatanyije mu kuyobora muri Jenoside. bahise banahurizwa hamwe mu rubanza rwabo waraburanishwa gusa rutararangira uwitwa yezafunzire yarapfuye hari ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa karindwi mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi azize virusi itera sida gusa abandi babiri basigaye ari bo ngira na karemera baje gukatirwa igihano cya burundu n'urugereko rw'iremezo rwa ayisitara tariki makumyabiri n'imwe z'ukwezi kwa cumi n'abiri mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na rimwe nyuma yo guhamwa n'ibyaha birimo icyaha cya jenoside kubera ibikorwa bayobeyemo intera nk'abayobozi bazo b'ikirenga gusa baba bombe barajuriye ariko tariki makumyabiri n'enye z'ukwezi kwa cyenda mu mwaka w'ibihumbi bibiri urugereko rw'ubujurire rushimangira icyo gihano cya burundu ndetse bahita bagiranwa gufungirwa muri senegali ari naho iduwari karemera yaguye tarike ya mbere z'ukwezi kwa cyenda mu mwaka w'ibihumbi bibiri muri abanga bose ni matongero mpatse ufite imyaka mirongo inani n'itatu ari gukorera igihano cye muri senegali gusa aba bagabo uko bihariye mu gutegura no gushyira jenoside mu bikorwa gusa ikizwi neza nuko amateka azahora abaza aya mazina amaraso y'abatutsi ari ku biganza byabo ibyo kandi ntabwo amateka azabyibagirwa kuko ibyo bakoze ntibizibagirana yego ntabwo bizibagirana kuko bicishije abatutsi b’inzirakarengane kandi bo batsimba batarobanuye kuva ku ruhinja rukivuka n'urukiri mu nda ya nyina kugeza ku musaza rukukuri ndetse ntabwo bizibagirana ko basanya u rwanda ku kigero kitigeze kigerwaho n'undurayo wese kuva a rwabaho aho rero na ho nsoroje iki kiganiro nshimira buri wese twabanyasigaye na ho utaba mu bindi biganiro byacu insinzi TV